na chatangabo tulwa no kinja haberaga Pier of Africa ari in Uganda isojwe uyu munsi nirushanwa nk'umwe mu officials ba FIA mubona ryagenze gute mukurikije uburyo mwari muri giteze ya muri rusange yagenze neza uretse ikibazo cyo gutekana cyabaye ku munsi wa mbere kugira ngo mako hari stage imwe duhagarika ariko rusange yagenze neza twabonye witwa Patel Karana komeza guhigika abantu hari abantu bavuga bati nuko ari umuhanga gusa cyangwa ubwo abandi bamukurikiye ntabwo bari ku rwego rwe oya se matariko bimeze kuko yukurikiye imodoka ya kabiri ya Jasmine Ngati w'Umugande bafite imodoka zifite imbaraga zimwe Patel ni umuhanga ari yiteguye neza imodoka ye nta bibazo yagize mbona ruhande rwanjye ari ubuhanga bwe n'imodoka nziza ubundi kugira ngo ukine irisiganwa ugira amanota muri isiganwa rya Nyafurika hari ibintu bisabwa ibyo bintu bisabwa rero mu Rwanda ubu ngubu dufite umuntu umwe gusa ushobora kubikora ariwe Jean Claude Habite ariko kubera impamvu ze bwite ntabwo yabashije kwitabira ariko umwaka ushize yarabikoze uyu mwaka rero ntiyabashije mu bandi rero dufite ntabwo bafite imodoka zifite zemerewe kwitabira irushanwa rya Afurika hanyuma dusobanurire kugira ngo abantu basobanukirwe n'iki bisaba kugira ngo ubashe kwitabira ino rushanwa rituma abanyarwanda bataryitabira hanyuma bakitabira Rwanda Montenegro rero ariyo imodoka zitabira hari amategeko yashyizweho na Federation Internationale y'imodoka zigomba kwitabira arizo zera mwabonye mbakwiye kwitabira ishatu gusa zemerewe kujya mu rutamwe rushanwa hano ishatu rero nizo zemerewe arizo nyine ziriya iriya Skoda ya Karan iriya Hyundai ya Mangat na ziriya Mitsubishi ebyiri mwabonye na Ford yari irimo izo modoka zonyine zemerewe muri uyu mwaka gukina irushanwa aho mu Rwanda rero uretse Jean Claude ufite nawe Mitsubishi ya Voten nta wundi muntu ufite imodoka iri yemerewe gukora irushanwa tuvuge ko wenda irari uretse we n'abanyamakuru namwe musanzwe muri FIA aba hari abakinnyi bandi b'abanyarwanda ba driver baje kugira ngo bige bamenye procedure zo kugira ngo bagere ku rwego rw'abajasmine Ngati cyangwa se bakarani Patel abapilote bacu barabizi kuko buri mwaka hasohoka amategeko mashya turayabaha bakaba bazi ibisabwa ahubwo ikintu kigoranye ni ubushobozi rino siganwa izagirira inama yabo inteko rusange yabo izabera mu Rwanda itaha tubwire nko ku bari kuri Rwanda ndetse n'umukozi wa FIA mbere na mbere kuko u Rwanda kugira ngo babashe kubona ino nama kuzayakira nuko noneho u Rwanda ku ruhande rwanyu no murayitegura kugira ngo tubone kwakira inama hari ibintu byinshi biba bisabwa hari imbaraga z'igihugu mpamvu bana twizeye ine gihugu cyacu kiri mu bihugu muri Afurika bifite ubushobozi bwo kwakira inama zikomeye nk'izi ngizi rero tuba kwitegura neza kandi turizera ko bizagenda neza ku ruhande wenda rwa FIA ni inama gusa izaba cyangwa barimo na showcase yo kugaragaza uko ni inama y'irushanwa ry'amamodoka ku isi harimo showcase abakinnyi bakomeye ku isi zitega bazaza twitege abayobozi gusa cyangwa azaza n'abandi bakinnyi bakomeye tuzi ubundi gahunda ihari mu kwezi kwa 12 harimo ibice bibiri hari inama hariyo inteko rusange ya FIA buri mwaka hakabaho no gutanga ibihembo by'umwaka ibihembo by'umwaka rero bazatanga ibihembo by'abantu bakoze mu byiciro byose bya rari harimo Formula One rari isanzwe harimo Dakar harimo n'ibyo bita WX zibakina kuri circuit hakabamo na karting ibyo bose rero bazaba bari mu Rwanda bazatsinda uyu mwaka bakaza gufata ibihembo byabo mu Rwanda twitege Max Verstappen cyangwa se Lewis Hamilton cyangwa n'abandi mu Rwanda umwe muri abazaza no muri rari harimo abandi harimo Thierry Neville wo muri Hyundai hakabamo no muri Toyota wa Carlo Barbera bashobora kuza kuko shampiyona iracyakomeje kandi iracyari kandi turacyari mbisi ntituramenya neza uzayitwara turagushimiye cyane murakoze Number 13.